Karibu karibu kuri Lisi France Lifestyle, ndabasuhuje, amahoro akomeza abagereho aturuka ku Mana. Karibu kuri Lisi France Lifestyle, nizere ko muri amahoro. Ewana, mukomeze mukore subscribe, mukomeze mukurikirane ibiganiro mbagezaho. Uyu munsi ngiye kubereka uko twategura ama cupcakes, ebana, zirimo agashokora, ziryoshye, zoroshye kandi, ebana, zihumura neza cyane. Gumana nanjye nze nkwereke uko tugiye kuzitegura mu buryo bworoshye cyane dukoresheje yawurute inati. Dufite amagi 4, dufite levure chimique, dukoresha sucre vanille, ubu ni ubuntu bakoresha bakora amagato. Dufite hano arôme vanille, rero bakunda kubicamo intuza. Dufite yawurute ebyiri z'intuza ziri nature, gukoresha isukari y'ibisheke, ngiye gukoresha ifarini, ndakoresha na poudre de cacao. Cacao ivamo shokora, unakoresheje na shokora ya tablette nayo nta kibazo. Aha ngaha ngiye kwereka tuno ni utumure cyangwa se ni agaforoma ngiye gukoresha bakoresha ama cupcake bategura. Ushobora kudushyiramo utashyizemo tuno tupapuro twa ntuza, ariko kugashyiramo nibyo byiza, bituma umuntu yiseriva uko abishaka kabisa, byoroshye cyane. Ndakoresha n'ikintuza ngiye kubivangiramo n'uyu mutozo. Amagi 4 namaze kuyashiramo, nshizemo sucre vanille, ngiye gushyiramo n'izi yawurute ebyiri z'inature. Ushobora no gushyiramo na yawurute ziri aux fruits, zo mu mbuto, cyangwa se izindi yawurute kabisa ukunda, ariko ibyiza cyane nuko nabonye gukoresha yawurute z'inature biba ari sawa cyane. Ubundi ushyiramo ari ebyiri. Aha ngaha akamezire ngiye gukoresha, ndakoresha kano kanuza, kano gacupa kavuyemo yawurute, agakopo kavuyemo yawurute niko ngiye gukoresha mezira. Ntabwo ari ibintu biza kugorana cyane. Ngiye gushyiramo agace k'intuza k'isukari y'intuza. Ahanini ushaka washyiramo kose, ariko isukari nyinshi ntabwo nyikunda cyane, niyo mpamvu nshyizemo agace. Ndashyiramo kamwe gusa, nashyizemo agace kamwe k'isukari. Ndashyiramo neza niyo arôme vanille kugira ngo ihumuze gato, iza ifite goût kabisa ihumura. Ndashyiramo, urabona ko ndi gukoresha kano gapo k'intuza ka yawurute nakoresheje nagahanaguye neza, niko ndi gukoresha mezira. Ndashyiramo agapo kamwe k'intuza k'ubuto. Utaba ufite ubuto ushobora no gukoresha ntuza beurre cyangwa ugakoresha ntuza margarine ukashyiramo wayongesheje, nabyo ziryoshye kurushaho cyane. Nuko ngiye ntuza ntayo nari mfite, ariko iyo ushyizemo, ebana, beurre kabisa biza ari sawa cyane. Ndaze nshiremo n'iyi poudre de cacao, ni cacao 100%. Cacao ni urubuto, urabona urubuto ruvamo ino bakoreramo shokora, ni urubuto bita cacao bakoreramo shokora. Nashyizemo agapo kamwe, ngiye gushyiramo n'ubupo butatu bw'intuza, ubupo butatu bw'intuza bw'ifarine. Ubwo nushaka gukora gato nini cyane uraza gutubura, cyangwa se ushaka gukora ubukapukeke bwinshi uraza gutubura. Ubundi nshyiremo n'uwo musemburo bawita levure chimique. Ubundi uvange neza cyane. Ubundi uvange hasi kugira ngo bidafatanamo, harya amafarini aba yafashemo cyane, impamvu ugomba, ebana, gukubita kubita, ebana, umutozo ukawukubita kugira ngo bivangikemo neza cyane, bitaza kusanga harimo ibitiribwa cyangwa se ari ahantu amafu yagiye, ebana, ativanze neza. Ubundi mbere yo gutangira gutegura gato biba byiza ucanye ifuru. Tubaza kugira guteka cupcake ku 180, ku bushyuhe bw'180, iminota 15 kabisa ziba zihiye. Ifuru yawe niba idashyuha cyane, niba ishyuha cyane wagabanya kugira ngo zize gufata umwanya zebana zigire zizamuke neza. Ndabona uko ndi kugenda nzishyira, njye nafashe kano kantuza, kano ka spatule, numbaze nk'akantuza, ubundi niko n'ikiyiko niko ndi kugenda nshirishamo kugira binyorohere. Ushobora no kubivangira mu ijage, ahubwo ubivangiye mu ijage ni cyane ubifite n'ibyo byoroha, ukaza gusukamo bikoroheye, ariko ngewe nuko nabikoze kuko ntari ngiye gutegura nyinshi cyane, nta kibazo. Ariko cyangwa ukabishyira muri buno bushashi bakoresha bategura ibintu by'intuzo by'amagato n'ibiki byose, cyangwa ugakoresha n'igikombe ukabisa, uko wabikoresha byose bikoroheye, wo kudushyiramo byaza kukorohera. Mbona ubwo nanjye mbishyira ku ruhande, ariko ngiye kwihanagura neza, ntabwo ngiye nshyiraho aha hantu hose, ngiye guhanagura neza kugira ngo ubundi nzishyire mu ifuru. Ntabwo zifata umwanya munini cyane rwose, cupcake zishya byihuse cyane. Ikindi kandi hari uburyo bwinshi ushobora kuzitekamo. Ubu ni uburyo mberetse bwose ushobora kuziteka ushyizemo ntuza shokora, ushobora no kuziteka nta shokora ushyizemo, nabyo tuzabirebera hamwe, cyangwa se ugashyiramo n'ubundi bushokora buno bw'intuza bw'ubuvungu hejuru. Nzagenda mbibereka buhoro buhoro, tugende twiga guteka buhoro buhoro kabisa. Urabona ko rwose zasohotsemo ziryoshye, zimeze neza, ntabwo zumagaye, ziroroshye cyane. Ziteretse ku ruhande ngeza ko zihora gakeya. Ubundi murabona ko rwose mo imbere zirorohereye, ntabwo zumagaye, ntabwo, ebana, urabona ko ziraryoshye cyane cyane cyane. Udukapukeke rwose turaryoha ku ntuza uri kutunywesha ikivuguto, ebana, ikivuguto cyangwa se amata, ikivuguto kigize gikonje, amata akonje cyangwa se ashyushye, ebana, icyo cyose, agafanta, ebana, icyo ari cyo cyose kabisa. Biramirika, birajyana. Ewana, urabona ko rwose zari ziryoshye, ntabwo bigora kuzikora. Cupcake ziroroha kuzikora, ushobora kuzikora mu buryo bwinshi butandukanye. Amavideo nzagenda nyabereka uko bishoboka rwose. Ewana, cupcake ushobora kuzikorera iwawe, ushobora kuzikorera umuryango wawe, ushobora no kuzikora ukazishyira n'umuntu uzikunda, ubizi uzikunda kabisa. Ntabwo ari ibintu biri compliqué. Ubu ni uburyo bumwe bwa mbere nkozemo mbereka cupcake ushobora kuzikora ushyizemo agashokora gakeya, ariko nzagenda mbereka andi mavideo atandukanye. Mwakoze cyane, mwakoze cyane. Ubwo nibwo buryo ushobora guteguramo keke cyane. Mwakoze cyane kugira kureba video yanjye. Abakomeje gukurikirana Lisi France Lifestyle, ndabashimiye cyane. Mukomeze mukore subscribe kugira ngo mutazajya mucikanwa. Utarayikora napyondeho.